Hi, hi, hi! Amakuru, twongeye gusuhuza cyane, twifuriza amahoro y'Imana ndetse n'umugisha. Umunsi wa none tukaba tugarutse tukubwira ubusobanuro bw'izina Fabrice, tunarushaho rero gusuhuza cyane ndetse no kwifuriza ibihe byiza abantu bitwa ba Fabrice. Nk'uko ubwashize hari uwari wabidusabye, aratubwira ati: "Mwavuze kuri Emeline na Sara ndetse n'abandi, ubutaha muzatubwire ku izina Fabrice." Fabrice rero ni umunyamurava, agira umutima woroshye kandi ntiyirekura cyane. Ashobora kurakara vuba vuba iyo abonye abantu batari kumwumva, gusa bihita bishira. Dore rero inkomoko y'iri zina ndetse n'ibiranga abantu bitwa iri zina. Inkomoko y'iri zina: iri zina ryitwa ab'igitsina gabo, rikoreshwa cyane mu bihugu bivuga Igifaransa. Iri zina risobanura ukoresha amaboko ye. Fabrice bisobanura ukoresha amaboko ye. Rikunze guhinwamo Fab. Rikomoka mu muryango wari ukomeye w'Abaromani w'Abafabricius. Imiterere y'abantu bitwa aba Fabrice: Fabrice ibyo akora abikora neza kandi akabikora abikunze. Umurimo unoze kandi abandi bantu bakunze gushima uburyo bitwara mu mirimo bashinzwe. Fabrice ni umusore ugira igikundiro ku bantu, nubwo we atabisanzuraho cyane, ntibibabuza kuza bamusanga. Iyo bamaze kukwiyumvamo nk'inshuti ye, akubera inshuti nziza. Iyo abona hari ibikenewe gukorwa, afata iya mbere mu kubikora. Yigirira icyizere kandi ahora ashakisha uburyo bwo kubaho mu nzira zose. Fabrice agira kwihangana guke ariko agerageza kubihisha. Azi kwiha inshingano mu muryango no mu kazi akora, ariko iyo ibibazo bivutse ashobora guhitamo kubihunga aho guhangana nabyo. Iyo akiri umwana yizirika cyane ku muryango we ndetse aba ari umwizerwa ku babyeyi be. Ibyo akunda: Fabrice akunda amahoro no kubana n'abandi neza, akunda ibintu byiza bigaragara neza n'abantu beza ku isura baramukurura mu rukundo. Fabrice aba yakubabarira, agira ubushobozi bwo kubabarira umuhemukira mu rukundo. Imirimo Fabrice akunda ni nk'ubuganga, icungamutungo, guteka, ibijyanye n'ubugeni cyangwa gushushanya. Ibyamamare byitwa iri zina harimo Fabrice Muamba, yahoze ari umukinnyi w'umupira w'amaguru, yakiniye amakipe akomeye nka Arsenal, Brentford, Team Brighton City, Bolton Wanderers. Fabrice Moran: uyu Fabrice Moran ni umuririmbyi, umwanditsi w'indirimbo, umubyinnyi n'umunyamideli w'Umufaransa. Fabrice Kamels ni Umufaransa akaba icyamamare mu mbyino za ballet. Fabrice Olinga ni Umunyakameruni ukina umupira w'amaguru mu ikipe yo mu Bubiligi yitwa Royal Mouscron Perouse. Turagushimira rero cyane nawe ufite ubusobanuro bw'izina ushaka kumenya cyangwa se iryawe zina, watwandikira muri comment, ariko wibuke gukanda subscribe niba bwa mbere ugeze kuri iyi channel, sharinge n'inshuti zawe, ariko ukande na like kugira ngo abadukurikira babone ko koko turimo gukora, na YouTube ibone ko iyi video yakunzwe, ibashe kuyamamaza ndetse no kuyisharinga ahantu hagiye hatandukanye. Turagushimira rero ko hari wari wadusabye kugira ngo tumukorere ku izina Fabrice. Nawe niba hari irindi ufite, turagusaba kugira ngo ukande subscribe cyangwa se unatubwire muri comment. Iyi ni Silas Mbika rero Entertainment, tuduhemo kubaha ibyiza buri munsi. Turagushimiye cyane.